Ikaze mu ikinamico umurage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembera urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murira ndetse na Cyuza barabaramutsa. Naho abo mu mirambi ya Nyarwaya bo ngo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico umurage maze ubigireho byinshi byubaka. Hari kabakozi ba hano mwabaye mute koko? Wowe uryamye itari gukora bite byawe. Ubwo kandi uzasanga wowe ari waje guhembesha mu bambere. Ndaje ngenge mita birukana. Urumva? Papa Minyo, ibyo sinzi ukuntu byari bigenze, nicaye rwose mita nsinzi. Rwagasana minka, uyu ninde, zaba. Karani. Ngayo rosora icyo gitenge maze kandi ubyuke aho ngaho. Ibyo byananiye gusoroma ndumva nshonje. Ngaho byuka dore aha ngaha ntago araho gusinzira sha. None se zaba. Karani. Ubundi hano hageze gute koko? Nazindutse nje gusimbura mama ngo nirirwe musoromera kugira ngo umubyizi we udapfa. Wiki ugasiba ishuri ngo uje gusoroma icyayi akanakumira koko he ngaho icara hari mbwire none cyatumye utajya kwiga papa Minyo he nukuri twaraye tutaryamye kubera papa na mama byangenze guteze kugira ngo bababuze kuryama dore twaraye turyamye na basaza banje nuko numva barakubita urugi cyane nijoro cyamana tata mbyutse nsanga papa na mama bari kurwanira mu rugo ubwo byari nko mu masanga he ari nka saa yine z'ijoro maze mama arabanza kubita papa yagatuma data maze papa nawe aramwigaranzura kubita mama mugira intere yaba data none se kuki mutata baje abaturanye ngo babatabare koko bana banje twatabaje ariko nawe dutabaye mama data ahubwo papa yase yigendera ubwo mama ndamusindagiza mugeza mu cyumba yaba data we niyo mpamvu naje kumusimbura rero none se soka munzu ahaye koko baranze koko bavukije uburenganzira bw'abana babo koko ubihetemo guhora barwana gusa ubundi se uheruka ku ishuri ryacu cyumweru se nikigiye kuzura ntajyayo reka da ugasiba bigeze aho ngaho none se wabujijwe n'icyo kujya ku ishuri zaba cyangwa nawe shana ukunda ku ishuri shana none se ko nabasabye ibikoresho by'ishuri badutuma maze bagasiganira kubigura ubwo nayo gusubiraho nabyo mfite oya rwose wagombaga kujya ugasobanura mwarimu uko byakugendekeye mwarimu wawe yari kubyumva None se ko mama yahise ambwira ngo ngomba kujya muherekeza gucuruza isambaza. Sakumirura? Ngo kugira ngo tubone amafaranga yo kubigura. None se kusoga saki koko wavuga iki kuri iki kibazo koko? Isakora iki? Ari kuvuga ibiki? Papa we ntacyo avuga kuko asigamize nk'uwadutaye ngo mama azajye atwitaho. Ubu se koko mwana wagi koko ndagufasha iki koko? Kiretse udusuye wacu kandi ukadusura papa na mama bahari. Noneho kabagira inama bakamu mwanya nkakomeza nkigira. None se ubundi wigaga guteza aba? Waratsindaga? Erego ubu naragowe cyane papa Minyo. Mama siganyohereza gukora mu muceri no mu kirombe cy'umucanga kwa Marigo n'ubundi nigaga nabi. Gukora mu muceri no mu kirombe koko umwana ungana gutya. Hari kuba babyeyi koko bo muri no minsi babaye gute. Noneho kwiga ndumva nabyo byaranze burundu. Njyayo mama bishaka gusa ikimbabaza. Nuko niyo nakozaho kwa Marigo. Mama nawe amafaranga ahita yanywira. Nuse agahembwa nibura akayaguha. Uya kose mbona buri munsi aza yasinze ubwo aba yayanywereye agataha ijoro n'uso ubwo abandi bana mu rugo bameze bate yekana gasaza kanjye kankurikira nako tujyana mu mucanga da wiki saba karame ihangane rwose ndumva mutorohewe papa Minyo kire kuje kudusura nibwo wamenya byinshi ubundi bagatuma nsubira kwiga zaba karame nzaza pe None subundi bombi baba hari byaje. Igitondo nka saa moya papa taraye ku kiyagaro. Ngo uhaguruka utahe, sibyo? Ugende urucyo uryamye ubundi ibindi nzaza mbyikurikiranire. Sibyo? Nzaza iwanyu mu rugo rwose mbikurikirane. None se uzaza ryari papa Minyo? Ihangane ndaza gushaka umwanya muri no minsi rwose yavuba nzemba suri. Hari kuhaguruka utahe. Munsi urize Minyoni. Yego sha. Kandi ntimuzibagirwe kuza. Ndamusuza kandi mukomeza kwihangana. Yego murakoze. None si umubyizi w'uyu munsi bizagenda bite? Ko ntaho nasinye ubwo muzawandika papa Minyo. Uya mavi nashaka tuboke kwi. Reka mfukame na undi bimwe maso. Oya shawe. Nukuri reka sandaze mva mutima nkubwirira imvu. Kwini.
Karame. I love you so much. Kivu. Karame. Ubu ni ngombwa kupfukama koko. Nta kibazo reka mfukame rega nashaka ku okay. Reka nkoronge ndirimbe. Ndambara rwose niyambura imyenda nambari. Nishaka nambara amagunira kugeza umvise kugomba rwose kuhindura kagahinda. Kwi. Karame. Reka ndisubire mu ndacyagukunda. Nanjye ndagukunda sha kivu. Nokuri. Haguruka ariko wipfukama. Oya ndapfukama reka. Oya haguruka rwose. Kwi ni. Karame. Ndeba mu maso reba ukuntu yatukuye. Abandi bari bisanzwe. None se yatukujwe n'iki sheri? Waramunzoga nyinshi se cyangwa ni itabi? Sinzoga rwose sinitabi. Namara yaranzenga mu maso. Kwi. Ndagukeneye kunyigira rwose ukankora nkumva ubushongore bwawe. Erega buriye shongore wiswe neza na sukubyara. Ndagukunda kibondo. Ndagukunda. Mbura amagambo nkoresha. Hari ukuntu mba numva. Kivu. Karame. Urashaka iki ngo nkiguhe none? Niba se ahubwo. Nyigira nkwereke. Kwimeza. Kuri kwimana reka reka turakuze reka reka dukuri bumva reka rwose duhakure nk'abakuru mwiza wanjye sinumva ibyo ushaka kuvuga nyine gukuri bumva navugaga nyine uziko uvuga amagambo y'abanyacyaro sinyumve usubukoze shawe navugaga ngo reka nyine ngusangize ibyishimo ngushimira aho utashimwe n'undi nyabusawe nyine mwiza wakagwire reka tumarane amavuta ashonga apo n'ukuri ngo rwose ibyo bintu uri kumbwira simbyumva pe nzabana nawe naraguhawe ngusabiye n'umutima wanjye ariko sirika dukora ibintu kwe nkuko Imana ndapfuka mu kumbaba ariko uyu kumana icyasha cyo kubisugi kandi uri umukobwa mwiza umva reka nkubwire kivu nifitiye ubwo ihangane rwose ihangane byibuza ni nuzuza imyaka 19 ntacyo nzakwima pe shano kuri Imana naba narapfuye n'abampambyi barasaza kwani uri kwanyumva kuko turi bakuru nawe warakuze sibyo wikomeza gusa gutera umwaka umuryango wawe ngo wiki ngura niwe wari kuzira hashe gute se kivu kuzi ubura rero nuko utajya umenya ibintu uburuzi ko papa we yafunzwe ateye umwaka n'umukobwa ukiri usugi siyo mpamvu mu mihango se shareka nkuvure no kuri kwimana kwi rimwe gusa kuryo nakuzongera ariko kivu ibaze nk'uko uramutsugize ibyago kantera inda ngiye gutera inda papa yakwiye usibye no kwiyahura kandi yanakwicura imenye ni ukuri kw'imana ishobora byose ntabwo ushobora kugutera inda mfite uburyo uburenga ijana nabone bwose nakoresha ntusa ijana nabo ngahe rwabigenze umva kandi wa wundi nawe akunguye wabagiye kwini we kakagarutse kaje kugira gute tukiga tukihorera oya sha we uyu mukingirana hafi yabifata nabi kuri kihorera kwi se usubwa kuki wari wanyihoreye kwi se wowe ego mana kivu niki se gusanze hano ni karibu kizi ndongiye gusanze hano ahubwo se wowe uhagarutse ari nduguhamagaye eh ubwo ujute koko kuko none uje kugira uravunda bite se Jessica uvuye hera ese we kutambwiye wa muhungu yakubwira gite nitesha mutwe nk'irindi ryose ariko shawo naringa kubise iki kanzanye butuntu ngo urabona ndagukunda nzaguha telefone nakarebye mburi cyo nkora gusa ndakabwira nti wanyibeshyeho ntabikabwiye da uzagomerwa nakonyera ariko ngumirwa iki nubwo natera amagereko mu rinda yamenye kwi ni sugusuzugura nge mba numva ntazi ibyari byo pe ukuntu ngukunda nawe mba numva nta nshuti wari ukwiye kugira nka kivumbi ngo umva rero nkubwire cyase umva nkubwire mwiyame mwiyame ngo mujye mwumva ujya mwiyame rwose ugomba kuvana izina ryanjye mu kanwa kawe subutu ndebe wireye kuvugana nawe we yashamwibwirana nawe nyine nambwira ikintu kimwe kiza gukundira wakivuga mpambaje se ukareba ko mbibura nkubwira nk'ibintu izana se mukundira kimbwire nyine ariko ye ah papa umva rero nkubwira ikintu kimwe ngiye kugusaba kwi karame niba uzi kunkunda uza Jessica kuzongera kugusura gutyo gusa kenye ajya gukunda ngo iki ubuse nubwa kangaye kinjira katugushanyije iki Ibyo byanyu bimaze kunshobera. Ese umuzajya muhurira hano buri gihe mutongane mutongane. Ndi warumpamagaye. Ndi warumpamagaye se ndi warumpamagaye. Ahubwo nanjye ndabwira mama kwina guce hano. Aguca haburu. Ayiwe data we. Uzi ko ntamwemera. Wakihuriye se kabwire. Ahubwo reka mubwire. Ngo zahamubwira ngo nkanyirukane. Ahubwo azahaguca ari wowe. Ariko kivu. Ubiyo sakuma badafunze. Uba wigira ibi.
wakoze ibiki koko cyandari we nimututabare we ndeye gurareko ariko cyu ni wowe koko waraje inzirangaye nkubu nzakugire nte koko uziko nikanze nangize ngo nibijura byaduteye ariko abayute wowe tebeta mako fata mako ni jeleri ari yagusima ngumire ukuri rwose ubusubuzima wagiye umwe inzoga igiye cyagera ugataha mu rugo koko ariko zo ugira ngo nabeje tegire hano koko uzikomera ukanicyagira n'abandi bagomboka bari ariko sabe rimwe samabiri sinzara ku gasozi ndicyuba rwose sizamubaga dore wanakomeretse cyane ariko mana nyagasani koko zamwe wanje tu zagwi wanje ayiwe yaye wasanga icya ishitsi kirepfo rwo cyakomerekeje cyo kabona umuheto ndakirimbura cha dore ngahicara neza kuri aka kabaho mbanze ngo karabyone kwirambika ku buriri reka byihorere we kuri gukarabya ningara gatige ndabona gukara segura cyagikote simbawe ndabandyamye hangaha ngihorere gute se watinyuka kujya mu buriri n'izi nkari warambarayemo cyu uziko winyayeho gacikwawe wasangana amazi ni yamenetse hangaha mugore amazi ni nkari amazi ndanabaye kandi akabara akantu katekeza ariko nanone bidakabije ntabwo byabikabije sino kwinyarira ubanza gusa wanageze nagize gute se uyu muntu uko si gusa ubundi se byose sihombe ishije kuko ni wowe biteye anundi bishije nabiteye gute cyuma nabiteye nte nagize nte koko chandari na gowe twasangiye se nagize nte ngi ni wowe ishinja kuko waryamye ntarata mu rwanje umuntu w'umugabo yego ye ese kwa nshatse nk'umugore nshatse nk'umuzamu ugomba kukurarira cyu ngira ni wowe mugore wa mbere mbonye ushobora kujya mu mugabo atarata rwose ni wowe wa mbere mbonye mu rugo rwose muri iyi serure ngutegereze se nkubone nyagutegereje bigeze saa saba utaraza mpitamo kwiryamira ntabwo kwiryamira ayo namakosa namakosa kandi uzongere ari kiri gisongoye nagwiriye bakabako ari kumana yange ndumva se niwa namazi watoto ni twari dufita habyatsemo ko yero temo ese ku tafata banda chanja ni kubara ngo mbuga tuza fata mbuga tuza sora kugihanganira cyu uyu rugo ngomba kurugusiga mu karusigara mu rwigaraguramo wenyine sinabivamo rwo ibeshe sa ibeshe zano ndi mugore sha uzaje menya kuregereza simbuje usano wano mugore wabasha kwihanganira uyu muruko nakubwira iki uzamuzana uranyemere iko ejo mu gitondo nzana igisikisha igisikyo nyagisikisha oya simvuze ngo uzamuzana nivugira dada none ushaje iki ariko nyine rero ugomba kwisubiraho cyo nibyo nashakaga kuvuga ndeka rero nigire kuryama cyangwa uko ngomeze niryamira hanga muri saro ubundi se ryakote wagiye wambaye warisize he cyo simbise wimbaza benshi kandi udatuma zirushaho kundembya no watumye ngarura n'inzoga nari n'umwereye basi reka ngutekere igikoma urebe ko wagarura agatebe sibyo mugabo mwiza igikoma nawe ndi ya besi se ko ari we munyu wacu niwe munyu w'igikoma ya besi n'uyu ntekere igikoma se wagira ngo ngutegurire icyo cyo kwiyondoza cyo urumva washobora iki nacyo kuntumiza icupa rimwe nzitsirike n'ubundi ngo zivurwa n'izindi numiriza agacupa cyanda inzoga kandi inzoga buriya ngo zitsirike izindi ufite ikibazo siki ntacyo niba ufite inyama uzitogose ndanywa agacupa ariko nyine agacupa nawe nako ni kabure cyuma we none ryagare ryawe ririhe ko ntaryo mbona baba baritwaye uvuze ngo naha dusubikiye ikinamico umurage y'uyu munsi yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsiko usigaranye ashire Ikinamico Umurage muyigezweho n'Umurage Communication for Development ifatanyije na Population Media Center ku nkunga ya UNICEF.